amodoka yirukanga cyane kuko yamugonze yamukubise rimwe motari ikaragira mu kirere umugeze barafite bose bahita baguhasi motari we yese yuma uri kumva ubwo rero iyi amodoka yirukanga yuko yavugaga mu giporoso yerekeza Sonatube. Iyi moto yari iri imbere y'iyi modoka yo mu bwoko bwa Daihatsu yari ifite plaque RAA 680D. Ibi binyabiziga byombi byavaga ahazwi nko mu giporoso byerekeza ku muhanda ugana ahazwi nka Sonatube. Gusa ngo iyi moto yaje guhita ifata feri ngo yikanze umugenzi, ariko iyi modoka yari iri inyuma y'uyu mumotari ndetse waruhetse n'umuntu ngo ihita ibasekura, bityo ngo irabakaraga uyu mumotari yitura hasi iyi modoka ihita imuca hejuru ku gice cy'umutwe. Uyu mumotari yahise asiga ubuzima bamwe mu bamotari bari baraha mu gihe ibi byari bikimara kuba. Baganiriye na BTN TV ibi nibyo bagarukagaho. Njyewe impanuka nyimenyesa hafi saa 12 n'igice kwangigonza umumotari ngo rero turaparika twese nyine turasungera nyine tureba uko bibaye usanga umumotari se yitaba Imana nyine urebye umumotari nyine we yahise apfa nyine ubwo ngubwo ubwo nyine bahita bahamagara inzego z'umutekano uzihageze nyine zisanga nyine nyiri imodoka yirukase yagiye ubwo nyine bafata imodoka bazishyira ku ruhande. Ubu nibyo nyine barimo bari gushaka nyine ukuntu bakurura amakuru y'uriya mushoferi wahise wirukanka. Imodoka urebye imodoka yamukubise igihimba cyo hejuru gisa gishwanyuka cyo hejuru. Nasanze motari bamaze kumugonga imodoka uko bigaragara yamukandagiye umutwe, umugenzi yari ahetse yakomeretse gake bamujyanye muri ambulance. Imodoka bavaga i Remera mu giporoso zijya Sonatube cyangwa Nyabugogo. Nahageze nka saa 12 igice nsanga bamukize muri shitingi nimvuye Nyabugogo Gireme nsanga bamukize muri shitingi. Gusa ariko bakomeza bavuga ko uyu mushoferi wari utwaye Daihatsu wahise ndetse unatoroka ngo ariwe wari uri mu makosa kuko yagonze umumotari amuturutse inyuma. Njyewe uko nayibonye iriya modoka yirukanga cyane kuko yamugonze yamukubise rimwe motari ikaragira mu kirere umugeze barafite bose bahita baguhasi motari we yahise yuma uri kumva ubwo rero iriya modoka yirukanga yuko yavugaga mu giporoso yerekeza Sonatube. Ubwo ngubwo rero dusanga nyine byabaye. Nari ndi guturuka Sonatube njya i Remera, uko bisa kose moto iwe uwa moto yafunze feri, noneho imodoka n'ubundi we ntabwo yitaye kumenya ko wa mumotari yafunze feri, yaje amukubita nta n'iminota 20 igihe nsanze byabaye. Ni uko byagenze, ariko iyo umuntu akugongeye inyuma byanga bikunda wa wundi w'inyuma bari mu makosa, naho wa wundi w'imbere waba utiteguye mu gufunga za feri, ariko uri inyuma yawe agomba kugenda afite priorite y'uko uri imbere byanga bikunda ashobora kugira igihe cyo kuba yahita ahagarara bimutunguye, nawe ukaba wagira igihe cyo guhagarara bimutunguye. Ni uko byagenze. Mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi mpanuka, umunyamakuru wa BTN TV yagerageje guhamagara umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda, gusa ntibyadukundira. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha, umurambo wa nyakwigendera wari umaze kujyanwa n'imodoka yabugenewe ku buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru, mu gihe uyu mugenzi we yari atwaye yakomeretse ahita atabarwa n'imbangukiragutabara ngo abe yajyanwa kwitabwaho. Ngendeje Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare, mu murenge wa Nyagatare, mu kagari ka Nyagatare, bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'ubujura bukabije bukomeje kugaragara muri aka gace, burimo kwibwa amatelefoni ndetse n'amamoto, nk'uko abo twaganiriye bagiye kuba babidutangariza. Kwambura amasaha yo mu masambiri iyo utashye ugeze mu nzira hari ahitwa ngo utegere ko ku nyenyeri ku muhanda wa kaburimbo, wazunguka ukajya kuri ayo mabuye cyangwa mu migano bakagufata bagasaba kwambura ibyo wafite ufite ubafite n'imihoro bafite bambaye masika mu maso ukabura abari bamara kukwambura agatongi bakajya kwihisha bakambara n'abandi banyuzeho. Ubwo rero muganga yavuye ejo bundi mu kazi ahaciye saa 2 n'igice bamwaka telefone amafaranga, bose ari abantu 5 bambaye masika mu maso afite n'imihoro. Uburyo batwambura ni uko iyo umuntu yaba avuye mu kazi usanga bihishe, bamara kwihisha wageramo hagati n'ahantu ufite ho guterera induru bagutabare bagahita bakufata bakazamura imihoro bagashyira hasi bavuga ngo naratashye hano mu saa 12 cyangwa se saa moya naragiye ngize naraje nzanye n'umusaza twafite tuzana ibiti bya biga turaza umusaza tugeze hari arambwira ati ngiye mu mijyi Nyagatare buhoviramo hano kuri epiki ndavamo ndaza ndazamuka sinzi ukuntu nageze hano hepfo mpasiga abantu benshi bari kuri wifi ya kuri epiki
ndazamuka ngezemo hagati, ibihungu bibiri byaraje byambaye maske baraza, umwe yamfashe mu ijosi abara aramfasha mu ijosi, undi araza aturuka imbere yanjye nari mfite agakapu karimo imyenda na telefoni mu ntoki. Ubwo nta kindi cyabaye, icyo cyaje imbere yanjye cyahise kinyaka telefoni kizanira telefoni ku manyo yuko hantu tubishize by'isoni n'ibiki byose. Telefoni ntekereza kuyibaha, ntekereza amafaranga nayitakajeho, ariko ibyo byose ndabisiga ndarwana nabo. Mu kurwana nabo baranesha, bashaka kuntera icyuma, ndababwira ati telefoni dore ngiyi, ndabahereza telefoni barayijyana. Ariko nari nabanje kurwana nabo birumvikana, ndavuga ati akatari amagara karashakwa nta kundi. Bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego zigiye zitandukanye kugira ngo bashobore kuba bakongera kubona umutekano. Ubundi rero twasaba ni uko batugirira bakadushakira abaducungira umutekano mu masaha ya saa mbiri na saa tatu kugeza saa yine. Baduha bahashyira umutekano kuva saa kumi n'ebyiri cyangwa se isama kuva saa kumi n'ebyiri kugeza mu masaha yo hejuru. Abari hariya hepfo bose bari kuri epiki bari gufata wifi, bakabasha kuba babafata bakabatwara. Hano ngaha urabona nyinshi mu myaka iri imbere cyangwa se igihe kiri imbere hazaba hateye imbere. Ni ukuvuga ngo icyo dusaba ubuyobozi yuko bwakumira icyaha kitaraba, bagashyiraho inzego z'umutekano, abashinzwe umutekano, ku buryo nta muntu uzongera gutaka ikibazo hano ngaha. Na hano mu rugo ubushize ejo bundi baraje binjira mu mpangayi bararwana nawe mu nzu, bamwaka ibintu byinshi, baratwara telefone, ariko ibyo byose byabaye ubusa. Icyo turi gusaba turasaba umutekano. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefone, twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akagarere ka Nyagatare ndetse n'izindi nzego zigiye zitandukanye z'intara y'Iburasirazuba ku cyo baba bagiye gukora kugira ngo aba baturage babone umutekano ntibyadushobokera. Remi Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare. Ni inkuru yamenyekanye ku mugoroba wo kwa kane tariki ya 19 Nzeri 2024, aho imodoka yavanaga abana kuri St Matthews yikanze umunyonzi maze iboneza mu mugezi, abana biro leta bitaba Imana. Twicaye hariya ku muhanda nyine tugiye kubona, tubona imodoka iramanutse, imbere hari hari umunyonzi, nari nicaye ku ndobo hariya yamvuye kureba ibiryo by'ingurube intendeza. Noneho imodoka ibigonze umunyonzi, imugonga imuturutse inyuma, ariko nabonaga imeze nk'iyacitse fi. Noneho mu gihe imugonze inyuma imukura ari haruguru imugeza nk'iri yepfo, noneho ubundi ihita yirukanka igenda yiberanga mu kirere igwa hepfo mu ruzi. Twarimo nyine tubakura mu mazi, abo twari turi kumwe bamwe babanje baje gukomereka, harimo abagiye kwa muganga, ariko nyine ni ibintu byari bikomeye cyane. Umushoferi yavuyemo ameze nk'uwapfuye, abandi bapfuye. Nahageze imodoka irangije kugwa mu mugezi, nyine dutangiye tugenda dukuramo abana tunatora n'abandi bari baguye mu nzira n'abaguye mu mazi mu babakuye mu ndimo, birangira nyine tubashyize mu modoka bajya kwa muganga. Hari abari bapfuye, abandi bakomeretse cyane, mbese ni impanuka idasanzwe mu buzima. Kuri wa gatandatu nibwo imiryango n'inshuti baje guherekeza Iranzi Liliane ndetse n'Abizera Hirwa Gislaine bitabye Imana muri iyi mpanuka. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke mu Pezi Narcisse yavuze ko ari umwanya wo gufata mu mugongo ndetse no guhumuriza imiryango. Iyo habuzemo umwana n'igihugu kiba cyahoye, bivuga ngo haba hacitse icyuho mu muryango ndetse hacitse n'icyuho mu gihugu. Twagombaga kwifatanya nabo nk'ubuyobozi bw'akarere, ndetse twanatumwe n'ubundi buyobozi budukuriye kugira ngo tuze kwifatanya n'iyi miryango, kuko akababaro tugasangiye, ariko nk'umuryango mutoya wabuze umwana, iyi miryango ibiri yombi, tukaba twatanga ubutumwa bwo kubihanganisha, bwo kubakomeza, kandi tubizeza ko dukomeza kubana nabo muri ibi bihe bitoroshye nk'ubuyobozi bw'akarere, kugira ngo dukomeze kubafata mu mugongo. Iyi modoka yari itwaye abana 32, babiri bahise bitaba Imana, naho 16 bamaze kuva mu bitaro igihe abandi nabo bari koroherwa. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Nyamasheke. Nge na mudugudu arabizi,
aziko nkunda abagore urumva bajye bataha mu rugo kare sigare njenyine aba bagabo ngo babuze ubwisanzure nabo bashakanye mu gihe babasanga mu tubari binywera inzoga ngo aho birenza rimwe n'abagore nabo bakirindi ibyo bivovotera nk'ibidakwiye ngo baba bagomba kubabererikirana bakajya kumenya ibyo mu rugo nica mukabaka bayangezeho kandi mba namusigiye ibyo guhaha ibyo amafango guhaha kaba yangezeho abagore nago tubashaka bagasatera bajye bataha mu rugo kare sigare njenyine nebyiri batahe dore wa mbere nguriye uhagaze hariya urumva yarananiye urumva naramushatse none yarananiye urumva naza yasa ni kumwe n'abana bw'akampangamira none n'abandi bankunze akabikanga ubwo rero nanjye aho ngaho mujya mundenganura ariko akuba kampanga abagore baho ngaho nawe umugore wamvugisha rwose bitewe n'umugore nyine afuhira njye na mudugudu arabizi azi ko nkunda abagore urumva akaba ati rero uyu nguyu gerageza uburyo mwakumvikana ariko yarananiye rero nasanga amubwira kenza nyuvugisha abo shaka bose dugudu anyemera kuba navugisha umugore washaka ariko namubangamiye akomeza bagaragaza ko ibi biterwa n'uko bafuhirwa n'abo bashakanye nk'intandaro ituma basanga mu tubari umugore arafuha byemewe ntago ajya yemera ibyo umugabo amuhaye gusangira se nta nubwo basangira ku icupa ahubwo yamusanganye n'undi mugore yamusanganye undi mugore ahita agira ikibazo aravuga ati wa mugabo wanjye baramutwaye nubwo akunda abagore ariko ni ukubaryoshya ni ukubaryoshya gusa wegereye aba bagore twasanze n'abasoma rimwe nk'uko babyemeza bavuga ko abagabo baba batubahirije inshingano z'urugo uko bikwiye ngo aho nabo bari kwihemba ku mirimo y'amaboko yabo bisengera nk'abandi bose bumva nje kumwaka ayo kuhaha nkasanga yasinze singuse ntumureba mbese ntamufuhiye nafuhirane nk'umugabo atakuhahiye ngo akugurire igitenge akugurire isabune nkawe wowe utamufuhiye ayo mafaranga wamenya yayashyize yanywa nk'umugabo ariko akagira n'icyo azana mu rugo mba narushye nkahahira urugo rwanjye nkamenya ibyanjye bajye banywa agacupa kabo nibamara kukanywa bitahira amakuru bakanyweye nta kintu byabatwara nk'ubwo uri n'ugira urugomo muri kinzi wari urugomo rw'itaha ntibukavuge ngo abagore batahe ntabwo ari wowe batashye abagore niba bakuye udufaranga bakagenda bagateka urumva reka mujye uburenganzira bw'umuntu nahira ibyatsi hariya mwaza namara kubyahira nkagura agacupa ntabwo nanywa amazi nahira ibyatsi sibyo narangiza mwubaheza n'umugabo ngo ingeso y'uko abagore bacika mu tubari ndetse no gutaha kare bakomeza bemeza ko yananiranye ngo n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu bwinjiye muri iki kibazo ubundi mudugudu ikintu yabwiye abagore urumva yavuze yuko nibura saa moya nta mugore agomba kubona mu kabari urumva ariko ingeso miranga yabo kuko yaba yigiye gutya adahari bakagira iki bagatuza umutekano muke Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Mkeka Kayonza, Narasirazo bw'u Rwanda.